nakunze ubu DJ mfite imyaka 9. hari umushiti wanjye bita DJ Rota n'umugande ba DJ Shiru we no banarebeho kugira ngo ndi ngavuga se biriya bintu ni biki mu myaka 15 nagiye kuza 16 numva ko naba DJ urugendo rwanya imyaka 16 baruratangiye avuga yuko wowe uri umwe mu bantu bagambaniye Pacson kugira ngo bamwirukane kiragiye cyose ugiye kubona ubona aragarutse. Pacson yari umudije. Urangije unavuga yuko ngarya amafaranga abahanzi ariko nimba ukosheje cyangwa hari icyo ukoze kibi cyangwa ntago kameme ngiye nabigenderamo. Hari akantu umuvandimwe ejo bundi yigeze gutambutsa ngo aba DJ ko mudakina indirimbo z'Inyarwanda. Aha ni Uncle Austin. Sasa biriya bintu mbwirije ukuri OJ, we go by name Kamaro. Go by name Sky 2. Uyu munsi Sky 2. Yeah man. Uyu munsi murabizi ko turi muri kuzibura nshwi nuko dusigaye dutangira. Ntajye kujya kuvuga ngo banyita runaka twamaze kubibyama. Twarabyanje ibyo ngibyo turabitwika. Nyewe ndi Kamaro ngo yikini biki ngo we go by name Bakti. Umva none yuko ni ibintu meze. Kababwiye ko natwe dukoze gitumo. Ni gitumo turabatumaguye. Iba yita gitumo ni mu time. Nibwo bwa mbere du hostinze umu DJ guturuka muri Bugari kuri BigTown. Du hostinze umu DJ urimo muri Ziburachiki. Kabivuga neza Sky 2. Umu DJ uri ku DJ mu kabari cyangwa se uri ku DJ mu kabyiniro kazwi hano mu Rwanda kambere kari trendy kitwa Bugalo y'abana kari nako reka wasibumvugiye ikizina ryawe ndi kukivuga niryo ngiryo n'ubundi ngere icyo bwira abantu bakurikiye BigTown TV mu kiganiro cyo kuzibura screen harya ni kiganiro cyo kuzibura niye tujye kuzibura tugiye kuzibura ukuntu wavuye Buganda ukaza ugakorana abanyarwanda hano akazu gahitwaza akazu urafata urumva uko kwiruva ariko ababire baba bafite n'imisi babakoresha n'amadawa Paris wasenye urumva ukihava urumva Morisi asasubira muri Kongo urumva urageze TV1 kwa Kenisi ahamaze imyaka niwe muntu Kenisi atarirukana ibaze ko birukanye Pacson yungu yasigara ari gukora akazi ubu kandi baratangiranye Kenisi baranavanye yara mukuye Buganda discipline ubundi discipline ubundi niyo ya mbere discipline mu kazi bimeze bitese cyane sawa fresh kabisa abana jana turakwakiriye kuri BigTown TV asante nibwo bwa mbere nangiye muri kamera kandi uhoraho hari kamera irenze ya Bugaro cyangwa birabyana biba biriyo hari kamera irenze amaso ya Kate kamera ya YouTube kamera yareba kuri amaso ya Kate cyangwa kuvuga kamera ya YouTube ubwa mbere nabangiye kuri kamera ya YouTube aya na kamera yareba none se iyanuze iya televiziyo hijyaho none se uri kuri kamera iyo uri kuri TV1 ntago uri kuri kamera randorera ingisha kubirenze abari kuri disquette ingisha kubirenze keri bimeze bitese jambo fresh kabisa amahoro abasirikare urugendo rwo kuva Bugande rwaye rumeze gute yavuye ajya ngavuye ni mugoro oya ariko zibano abirigiye baze man kama urugendo bakoze rwaye rurerure ariko buryo igihe yazi yabakinaniwe wavuze nago ndamenyera oya byari bimeze bitera je nyibwirira nanjye uri kujya mu kabari nka Bugaro kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru umwaka ugashira ngo kuva urugendo rwo kuva Bugande ngo bari bameze gutya yararuhutse mugure ngo naruhukiye muri Shambure waruhukiye karibakiye mu Rwanda waruhukiye muri avuye Bugande ndukira mu Rwanda ariko by the way ndi umunyarwanda uvanze n'umugande viye wanje ni umugande mere ni umunyarwanda okay yeah ese kiri ngo ufite urumva hose ni ari kandi ari muri Mako generation ni Mako oya no ni okama generation naya kama nawe na asa nubibona wowe ni kanisa generation urabibona gute ni kwa Coga style wabibona gute ya nagari Coga karira cyari mutoye barafiterega ni nacyari muri 20 20 ningahe 2010 aha Yanga ni 20 ngaho gutyo ugereranyije tu kabisa
bose nubibona Kuri nyari ikintu ushaka kukubaza wenda akaba kanyunyuzemo kugira ngo tunaganirize abantu ariko twabanje no kubashyushya abana banje no kubona na joke niki banabone ko turi nakuru rero turabana bo mu mujyi turi ibirara byo mu mujyi wowe ariko ntabwo uri ikirara turi ibirara murabyemera turi ibirara byo mu mujyi okay sawa ndi kumwe n'ibirara byo mu mujyi turi abatigisi ndi kumwe n'ibirara byo mu cyaro byose ni ibipampe byacu n'ibindi byo mu mujyi byinshi nabyo ni ibipampe urumva Kuri nyari ikintu ushaka kubaza kimwe iyo ubona uri kudija muri bugaro mu kabyiniro kameze kuriya uri umuvanzi w'imiziki ndetse ukora buri munsi urumva ntago nzi contract yawe sinzi n'amafaranga uhembwa yariyo wenda vije mupenzi na Kate yabasa nkaho ari nako navuga ko aribo babosi bawe bamemba neza si abaguhemba neza of course iyo ubona uri hariya muri biriya byana bimeze kuriya abasire bo muri Kigali bose basohokera hari ese by'umwihariko kuva wagera muri bugaro uriya tubanyesha ukuri ariko ko turi abantu ni nkabahe umaze nko kurungura abakobwa bangaye muri bugaro ariko abakobwa bakunda aba DJ tubwiza ukuri bangaye wakubise jita utagiye munsi ya 30 nta numwe ariko afite agasheri k'akadiaspora ndi nasinga ariko ejo bundi hari umukobwa nabonye muri kumwe wari wambaye body tabuye hano urumva itako ryose riri kubengerana nko kwezi kwa Nyakanga n'umushiti wanjye ndeze Kuri nyene ashaka kubaza ikintu ubundi kugira ngo umenyekane nk'umuvanzi w'imiziki hano mu Rwanda cyangwa se umu DJ step watangiye gute byaje gute wazamukiye hehe ashaka kumenya abantu bashyizeho itafari mu rugendo rwawe rwo kugira ngo ube umu DJ wanyawe kugira ubwo ugera ku rwego ubundi life story yanjye yo gukunda ubu DJ cyangwa yo kujya mu bu DJ nabikunze ubundi ndi umwana ndibuka mu rugo twagiraga kasete zino radio cassette oya za filime nk'uko amatepe wataga ngo iki amatepe yari amakasete manini nyine yo muri nuzi nkazira zo muri manyeto za manyeto hari kasete twagiraga mu rugo ya Mr Nice irindi iri mu za Mr Nice bwariho na Fagri cyane Fagri urayizi ntabwo uri muri 20 narindi umwana za Kipepeo zaje nabwo ndi muri za primaire aho ngaho wigaga primaire watangiye urugendo rw'amashuri utangira kwiga primary ubundi amashuri yanjye yose nayigiye muri Uganda ahantu bita Kawempe Muslim ndi munuruka muri famille y'abasilamu nakunze ubu DJ mfite imyaka 9 ubwo niyo mpamvu uri inshuti na Pacson kuko mwese mwizi muri aba mwavuye na Kenisi nawereka no umuganda ibyo ngibyo se ntago nari mbizi ubwo ndabimenye ese Kenisi umva tavuga ikiganze niyo uvuga ikiganze niyo mpamvu batajya na Pacson bapfa kumwirukana nawe ni umuganda urumva mfite imyaka 9 nkunda umuziki mbikunda tu ariko gukunda atari ubu DJ nkunda music bisanzwe mu gihe naje kwiyumva ko menya ubu DJ cyari cyo hari umushiti wanjye bita DJ Rota n'umugande ba DJ Shiru shaka umuzi umugande no ba DJ ba mbere ba Uganda we no banarebeho kugira ngo ndi ngavuga se biriya bintu ni biki noneho bakirangisha amakasete bo mbere bacuranya amakasete uradu akazengurutsa kasete n'amasede naki ari kuzengura udodo ngeze muri iyo myaka nka 10 n'ubundi 15 nari mfite aka laptop kanje nanjye uyu ntabwo ari laptop ahubwo ni desktop imbere y'abagabo bireba ibyo binuza binini bifite ijarya ni ikibu babigitanga ngo ikibeno bifite amataye n'amata myaka 15 ubwo natangiye ibyo ngibi twakoreshaga hari program bita nk'abantu baba DJ bita PC DJ Red naga program kameze nka za virtual z'ubu ngubu zihari nangira urugendo nangira kwimba mu rugo mbyikorera mfata indirimbo nk'urugero nka downloadinga nk'indirimbo nkaza nkazishira muri machine nkagerageza gukora ibyo bintu narakubaganaga kera nagira mfite ikibazo cyo kubagana ariko sinzi impamvu nadagikubagana mu myaka 15 nagiye kuza 16 numva ko naba DJ urugendo rwanya imyaka 16 baruratangiye ariko bidakuyeho yuko
njyewe ngize n'amahirwe ndakubonye urumva byari amakuru nifitiye ku mihanda buriya n'impamvu natwe tuba twaguhamagaye Keri njye ndagira ujye unyisobanurira ibintu byari amakuru nisangira ku muhanda w'Inyamirambo avuga yuko wowe uri umwe mu bantu bagambaniye Pacson kugira ngo bamwirukane kiriya gihe cyose ugiye kubona ubona aragarutse. Pacson yari umudije. Oya barakoranaga ikiganiro kuko urabizi yuko bigize kubwirukana ari we wamusnicinze kwa boss ngacererwa akazi urangije uvuga yuko wowe urangije unavuga yuko ngarya amafaranga abahanzi bitanyuze muri systeme bitewe nuko ngo Pac yafataga ibiceri. Ana makuru nisangira ku mihanda hano tuba twaje kuzibura nanjye kuba mami kubajije njyewe mbagira ngo ubinsobanurire. Je n'ubwa mbere mbyumvishe ibyo nago. Noneho byagenze gute ko mbizi ko wagumye uri gukora wenyine byaje kugenda gute kugira ngo Pac yaragarutse nyine wewe washatse wewe kumuta yahuzo Pac birangira kinye diru yigarutse neza niwe babigisobanura. Oya nje ndi kukubaza kandi mu makuru nje nyikurira imihanda ya Nyamirambo hariya neza ntacyo nyaziho nago najya kubihamya. Oya nje nari ndi kumwibariza uko byagenze. TV1 ikorera he Kacyiru. None se iyo bikuye Nyamirambo utanabikuye Kacyiru. Oya kandi baravugaguye rega bavugaguye urumva ayo ni amakuru nasanze Nyamirambo. Kamaro umva nkubwire uwitwa Pacson urabizi ko bari ku mihanda ya Nyamirambo urabizi ko bari ku mihanda ya Nyamirambo ubwo Pac yari amaze igihe atari gukora kuri TV1 yamaze igihe buretse gatoya wiza kunca mu ijana yigo barakoranaga kuko Pac ya hostingaga ikiganiro uyu nguyu ari we mu DJ sufata nkuko bisanzwe muri ibyo ngibyo jya makuru mfite ku mihanda ibyo bintu nanabikuyeyo mbere yuko Pac agira ute Pac agaruka hari agaruka mu kazi buretse ibyo ngibise aransubiza ngiye ko ngiye gusubiza nuko oya buretse mbanze mbivuge neza urumva umusaza urangije wowe ubutangiye kumusinicinga kwa boss ukabajya mu nama warangiza ukajya umutahe muri yahuzo kandi ari we wakuzanye muri job. Kangira ikintu nanjye mubaza gatoya ariko ndakimubaza gisa nkaho kiri kukucalenjinga we Sky2 nta kibazo. Kuri studio Pacson mwarakoranaga ngo bamwirukana n'indamugambane simbizi shana ndumva natindi yarenzaho aza twibwire ku rugendo rwa music. Oya aransubiza rata umva mubwire hano tuba turi muri zibura rata mva mubwire icyo bita kuzibura ni igihe wowe ugiye kuvuga ukuri kwawe cyangwa ngewe ukaba wanamakanira ni na ngombwa yuko uri mu makanira ukambwira ati Sky2 ibyo bintu ukeneye ko nkwemerera cyangwa nkeneye yuko umbwiza ukuri wanyemerera wamakanira ibyo nibyo nkeneye. Urabyemera ibyo ndi bukubwire? Ndabyemera ariko uraza no kunsobanurira amaho hagati uko byaje kugenda noneho n'abantu bakwikoma bagufitiye umwikomo bari imihanda bagufitiye umwikomo bavuga ati DJ Keri yigeze kuraburiza umusaza nabo benda ugira icyo basobanura babwira ati ibyo bintu benda byageze gutya si ngewe ntaribe shangiye kuri nizi ngira umutima nanjye ubwanjye sometimes njya numva ko ari mwiza nkagira n'ikibazo nkibaza impamvu umutima wanjye ari mwiza. Kikamanze ngusubize kuri icyo kintu Pacson sindamwirukanisha na beef ndagerana nawe mu kazi n'abashuti niyo batari mu kazi nawe dushaka kuba tutahura cyane ariko bakabaka tukagunganira akantu kamwe ariko none wowe tubana mu kazi nawe ntabwo byabura ko ari utuntu umuntu mugonganamo n'abantu babana ibintu nk'ibyo ariko muri ibyo ngibyo byo nabyo narinzi n'ubwa mbere mbyumvishe kuri wowe. Ufite umutima mwiza nukuri oya gusa ibyo ngibyo n'ubwa mbere mbyumvishe kandi Pacson nawe niyo mwamwegera pe nta kibazo mfitanye nawe muri ibyo ngibyo n'ibyo ngibyo kumva umuhanda kuvuga ubwa mbere namye kumva na muntu urambwira ngo oya wiyakana urabizi kuko hari igihe Pac yamaze urumva hari igihe Pac yamaze atari mu kazi ari wowe uri gukora wenyine icyo gihe n'icyabayeho shaka kuba byari bitewe n'ikibazo kiwe bwite yararwaye yaragiye muri konje birumvikana DJ Keri niyo ntaguciye mu ijambo nawe Sky2 urumva muri abantu benshi muhuriye mu kazi ntago bivuze ngo mufite imyitwarire imwe nta nubwo ibibazo byanyu cyangwa se motifu zanyu ziba ziho cyangwa ikibazo wagira ntago cyaza kuri njyewe ahubwo ikintu njyewe navuga ni iki Pacson ni umu legend n'uyu mutipe nawe ni umu legend urumva yatangiye urugendo yatangiye ubudije kera urumva bamugana ibyo ngibyo ntago ngiye nagendera ku Kigali cy'umuntu cyangwa iki so kuvuga ngo Kigali cyangwa iki I don't know uko umuntu ashatse kubivuga gutyo ariko nimba ukosheje cyangwa hari icyo ukoze kibi cyangwa ntago kameme ngiye nabigenderamo cyangwa
nkuko nkubwiye sinzi ashobora kuba ari muri konja ashobora kuba ari mu gihano ashobora kuba yeah. Nose DJ Kuri njye hari ikintu nshaka kubaza n'ubundi hari amakuru yagiye avugwa kenshi yuko hariya ku Gisenyi ahantu wakoreraga bita kuri Little Paris wari main DJ ndetse nawe wahostingaga abanyamakuru abahanzi batandukanye ibyamabare bitandukanye nabizanaga hari bavuga ngo wariye amafaranga agera muri miliyoni 18 uriya mugabo urumva ndetse ngo bikaba ari bimwe mu bintu byatumye uriya mugabo Maurice yikubita mu mazi ibyo bintu byaba ari byo cyangwa no kubeshya miliyoni zingahe 18 waziriye Zairwasi Muzahirwa ntabwo yakugira Kinshasa na Muzahirwa ahita kugira Kinshasa none naravuze se yari yahembwaga miliyoni 18 ku kwezi yari yarafashe inguzanyo Little Paris ni bank nje byarancanze nyine tu wabone yari iwabo wa mugano wasanga ari mu yari iwabo cyabyo ngibyo nabyo naba narinziho ndakeka mu bantu bose maze gukorana nabo na muntu njya nandukana nawe nabi akenshi ndigendera akenshi niko mbonye kandi kazi ngahita njya mu zindi gahunda ariko icyo gihe ngo waruhanganye n'uwitwa DJ Trax ari Rubavu none mwese mwaragiye ntabwo twahangana n'umushito wanyu n'umuvandimwe Trax yamaze kugenda Trax ibereye Dubai ari umwana mwiza nawe Keri ngiye nibyo nishakiraga kubera ko ngewe abarara b'inyamirambo mane nagiye ahantu bita kwa Faripi suhazi kwa Faripi naragiye uri ucuruza imyenda urumva ko nawe umushana bamasanze abararugura bize ko Faripi nishumi yande akibyo bintu bishaka kuba ari byo bayo makuru kuko nari kubivuga burya abantu batuvuga ahantu tuba tari Super umva Sky 2 ibintu akona karenze nagiraga rata jewe ratunyibwiriza kuri rata hari n'abararata babara nabintumye rata jewe hari nige nko marashaka kuvuga tuzatoriza impamvu mukoboyi yaba yaragize ute yaba yarasinishinze ntabwo nigeze musinicinga naho nahuriye nawe uzagenda ubabwire ba Faripi umva Faripi nimba uzanarwa ikigo oya ntabwo ari Faripi wabivuze nasanze baba pampe baba bari ku muhanda bari kuyomba kuko paka nahageze acomotse nyicyagera acomotse barangiye bavuga ati sha umusaza ati nagikora ati wa mukoboyi umudijira ati yamutaye yahuze umva Ska ngewe ibyo bintu ndabyumva ariko ntabwo byo twabivugaho byo nakarenze umuntu DJ Kuri ari ikintu ushaka kubaza n'ikintu ushaka kugira ngo ariko ngewe ugireka nibarize ariko simusubije ariko yagusubije si fresh nta kibazo gihari nta kibazo dufitanye nawe wimbarije personally yabikubwira na nuba arakora ari kuri radio ndi kuri televiziyo urumva n'ibintu bitandukanye hanyuma aracyaza kuri TV se kwashuye oya akora kuri radio nje ngakora kuri televiziyo bahise bamwohereza kuri radio ugumira kuri televiziyo DJ Kuri ikintu ushaka kubasha ndakubaza nike Kamaru ibi bintu nimba utari kamaze n'umwe kamaro kwanza kamaze n'umwe kamaro kwanza mbaza Pacson no gukora kuri TV1 n'ingwe nta kintu na kimwe bitubwiye nta kintu oya ariko abantu batukurikirana bakeneye no kuzibura dukeneye kugira ngo bazubwire Sky 2 worajya kwa hostinze DJ Kuri kugira ngo tumubaze kuri industry y'abadije iki kiganiro bakita kuzibura nshikikama yari kuzibura bagomba kukubaza nkanavugira n'abantumye hari n'abarara babambira Sky 2 ni yihe mpamvu utatumiye Keri ngo umutubarize uko byagenze kuri atubwize ukuri rega mane hano umuntu abagomba kuza bari make bagutumye none se kuki wowe ubizi ko kuki wowe wagumye kuri televiziyo kandi mwarakoranaga bakamwohereza kuri radio ndagira ngo ugire ikintu uvuga kuri industry y'aba DJ hano mu Rwanda uyigereranyije na industry y'abahanzi uyu munsi urabona ari ihe industry irimo iragenda yevuriwa kurusha iyindi iri gukura muri kariyeri y'aba DJ na kariyeri y'abasani industry y'aba DJ iri gukura mu rwego rwiza na industry y'abahanzi nayo iri gukura mu rwego rwiza urebye mu myaka iri 6 ishize inyuma uko byari bimeze n'ubu ngubu hanyuma ibona ndashaka nyine iri on top uyu munsi ufasha aba DJ uyu munsi ukavuga ati industry y'aba DJ mu myaka umuhanzi udafite umu DJ ndumva nta kintu wakora abahanzi ewane guys mube nawe uri umuhanzi ahubwo banze mutumire message banze igende neza nawe ndi kumwe nawe mfite indirimbo yitwa ijoro ahubwo muri Bugaro uzagiye reka tube abantu bamwe tureke ibintu by'amabifu hari akantu umuvandimwe ejo bundi yigeze gutambutsa ngo aba DJ ko mudakina indirimbo z'inyarwanda ni Uncle Austin
sasa biriya bintu mbwije ukuri sha fuza kuba yakina pe buri muntu wese yakwifuza kuba yakina byaratubabaje nk'aba DJ mostly bamwe bamugabyira amagambo